demokarasi nyayo. Tubahaye ikaze. Perezida amakuru yameze tumeze neza mumeze mutaho ngaho. Turahora amahoro natwe turaho murashima yego turahari turahabaye mukomere cyane bantu banje aho ngaho. Amakuru yanyu yego wabonye kode yo kuri satellite za Ruda warayibonye? Tubwire kode yawe ni kangahe nimba uyifite, nimba warayibonye. nenda kubaza rubishe ikinyabasaza barafinda perezida ntabwo ndayibona kode. Kode yawe rero ni 202 yo kuri satellite za Ruda. Birumvikana ubwo ikarita yawe satellite irahita yinagamo, uraza kuyibona na gasoft karahita kaza, hanyuma uhita uyiprintinga ube uyirayifite muri cyber cafe aho ngaho. Aho ugeze ndabona uri ku ruzinduko ujya Copenhagen muri Denmark uvuye ku wundi mugabane, ukaba ugeze ku mugabane w'Uburayi. Yego Sindayibona. Ugiye kuyibona mu mwanya muto. Satellite zirayizana, ntugire impungenge, keretse nimba hari ikindi wongeraho, hari ikindi ubaza, hari icyifuzo ufite, hari ikibazo ufite, hari inyunganizi ufite, wakora umuti nta kibazo. Ijambo ni iryanyu. Nendaga kubaza rubishe wendaga kumbaza ngo wumvishe ikinyamakuru cyaje kirakubaza. Ikinyamakuru cyarambaje, si kimwe si bibiri si bitatu, ni byinshi cyane bihora bimbaza. Nagira ngo dusobanurire kandi mbasobanurire ngo kandi bari barakubuzanyije kuvuganya ngo iki babuzanya kuvugana n'itangazamakuru. ubu icyo cyarakemutse, cyavuye mu nzira. N'ikinyamakuru cya leta cyaje iyo yari politike. Rwanda Tribunal n'ibindi binyamakuru byose bifatiraho, kandi njye nari nsanzwe mvuga n'itangazamakuru mu buryo butangaje. Ubwo rero baje bambaza ibibazo, birumvikana, barandika. Ikinyamakuru cyandika n'ikinyamakuru cy'amajwi nacyo byose birahari kuri YouTube, wabibona rwose. Rwanda Tribunal yantuze mikoro, ikinyamakuru cy'abanyamakuru rwose. Bambaje ibibazo byiza ndabisubiza kweri, kandi ndasagura ku ntego, kandi ubutumwa nabahaye ngo bangerezeyo babungerezeyo bwasesekaye muri rubanda ku isi yose. Ni muri urwo rwego rero nawe wabwumvishemo, wafatiye kuri urwo ruzitiro bwakugezeho, nawe nuko wamenya amakuru. Yego udusobanurire muzehe barafinda perezida nyaperezida. nuko nguko nsobanuye niko byagenze. Ndabyemera, ikinyamakuru si kimwe si bibiri, ni byinshi cyane byanunze mikoro, ariko iki kimwe mu by'ingenzi navuga ni Rwanda Tribunal cya FPR Inkotanyi cyanunze mikoro, nyituma kungereza ubutumwa kuri rubanda ndebe ko kiri bubugezeyo, cyabugejejeyo koko. Ubwo ni ukuvuga inzitizi zari za politike n'izigihari, ibyo ntibihari. Urumva bwari uburyo bwo kuntinya, bamukeba banjye bashaka kugira ngo niganwe ijambo, banigane ijambo mu Rwagasabo, ariko icyo cyarakemutse. Imana ikuduha amahoro n'imigisha kandi izakugeza ku byo wifuza. Nta kidashoboka imbere y'Imana. Murakoze cyane rwose, murakoze cyane. Nta kidashoboka imbere y'Imana rwose, nta kidashoboka. Birumvikana. Ngire ngo ntazava ku izima yakarutsa akareka n'abandi bakayobora. Yego ave ku izima reke n'abandi bayobore. Ubundi butegetsi ntabwo ari byo kuko kugundira ubutegetsi ntabwo ari byo koko. Kuyugundira ubutegetsi ni bibi nyine, bituma abiyongera kuko biyongera cyane, mbese ni bibi cyane ahubwo nuko bo batareba kure. Nibyo kandi igihe kizagera
kizagera. Imana irahari kandi Imana ishobora byose. yego Nta munsi utagira igihe kizagera. Imana ibabera amahoro n'imigisha. Usuhuza abaruta bose Imana ari Imana. murakoze Dukomeze dusenge tumenye ko Imana ishobora byose. sawa, murakoze cyane. Imana niyo ishobora byose, byose izabigondagonda, izabishobora byose, bizakemuka, ntimugire impungenge. Yego General Campaigning Manager wa perezida nyaperezida umuruda mukuru, ukaba n'umuvugizi w'abaruda wa ruda. Yego, ijambo ni iryanyu. Mwiriwe neza, mukomere cyane. Uradusaba iki? Izihe ngorane wagize ko satelite hano iri kuguturakinga neza, irakubona? Ndabona hari ibintu muri guhanahana, hari ibintu bari kugutwara. Ko mbona bagutwara ibintu byawe, ko bagutwara telefone yawe, ni ibyo bintu bakujyanye n'ibiki? Yego ndayibona kuri GPS, ndimo kuyibona. Smartphone yawe iri muri telefone ya Nokia. ufite ka soft ko kuri satelite za ruda, turimo kubigenzura neza. Dore abo bagabo batanu bayifite, dore bataha mu ngo zitandukanye, ariko babiri nibo babana hamwe. Ubwo rero turimo kubabona, ntugire impungenge. Yego, turabona n'ibyo bafite iwabo, turimo kubibona neza n'amateleviziyo n'amaradiyo, dore no mu nzu hose turimo kuhaturakinga, turimo kubabona aho baba. Ntugire impungenge. Yego, byakugendekeye gute? Bayikwambuye, barayitwara. Turimo kubibona. Turimo kubibona ko bayikujyanye. Urwo ni urugomo rukomeye cyane. Turimo kubibona, bayitwaye mu buryo nyine bakoresheje ingufu. Turabibona kuri satelite za ruda. Yego, nk'ubu urasaba iki? Ni ikihe cyifuzo ufite? Iyindi karite kuri satelite za ruda. Ushaka kugira ngo ubone ya hard copy, iyo ako kanya urahita uyibona, ntugire impungenge. Ugiye kuyibona ako kanya. Satelite za ruda nicyo twazishoreyemo imari itagira uko ingana kugira ngo dutange serivisi zihuse. Yego, cyo kirasubizwe, ntugire impungenge. Oya, minota 5 gusa uraba uyifite, ntugire impungenge, ntabwo bigombera kera. Igomba kuba Repubulika y'amahoro, cyane bikaze cyane. Abantu bose baboneramo amahoro, baza bakabona amahoro, bagasanga amahoro, bakaba mu mahoro, bakabana mu mahoro ibihe byose by'iteka ryose. Yesu Kristo na Nabi Muhammad na Buddha n'abamarayika bakazatusanga mu mahoro ibihe byose, bakatugotera mu mahoro. Natwe twaragumye mu mahoro, twarabanye amahoro. Uwiteka yadusanga mu mahoro, akaduha icyemezo cyo kwikomereza mu ijoro, mu bwami bw'amahoro. Murakoze cyane rwose. Yego, namwe ijambo ni iryanyu. Kubera Kigali yo nta nubwo nanayiherutsemo, nawe urabyumva. Yego, ariko nkurikirana amakuru. Yego, abariyo rwose bari muri bya bihe mbese twumvishe bya nyuma ndetse n'ibyahanuwe n'ibiki muri Bibiliya. amahuriyo turi kubwumva ariko. Yego, namwe ijambo ni iryanyu. Yego, Nabangira amakuru menshi. Yego, amakuru ni menshi koko niyo. Bagira amakuru uriya ntugire. Yego, Yavuze aho nyavugira. yavuge. Ko urategura ijambo ryo kubwira abanyarwanda mu by'ukuri basigaye mu mahanga Ijambo nyine n'ubundi ririmo riratambuka.